nishimiye kongera kubana nawe ari nako nguha ikaze hano ku murongo wacu YouTube channel. Iyi ni Urubibi TV. Nje ndi Shaddy Nshuti. Aka kanya ngiye kukugezaho itegeko rishya ry'umuryango. Byagendaga biti abantu batandukanaga kandi barasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko. Uyu munsi nzanye itegeko rishya. Ni itegeko rihindura ibintu. Nkurarikiye kuryumva. Iyi ni Urubibi TV. Niba utarakanda subscribe reka tugusaba ubanze uyikande. Ukande like, share, hanyuma uze no kuduha igitekerezo. Turi mu isi y'ubucakura, mu isi y'impuhwe nkeya, mu isi y'imibare, turi mu isi y'ibihugu byinshi aho bifite abaturage benshi batandukanye ariko bahuriye ku gushaka kubaho neza. Mu bihugu byose haba amategeko. Amategeko ashyirwaho hagamijwe gukumira ibyaha ndetse no kurengera umwenegihugu ndetse n'imitungo yabo. Reka uyu munsi tuvuge ku itegeko rishyashya mu Rwanda rije gukumira ba Rutemayeze na ba Rusahuriramunduru. Kuki abantu bica amategeko? Kuki abantu bakora ibyaha? Kuki se nibura badatinya ibihano? Mu Rwanda ku ya 30 z'ukwa karindwi 2024 mu igazeti ya leta hasohotse itegeko rishya ry'umuryango. Iri rikaba rije gusimbura iryo muri 2016. Kuri iyi nshuro itegeko ry'umuryango ni iryo wizungura yombi yahurijwe mu itegeko rimwe bayita itegeko ry'umuryango. Mu isi ya none hari abantu bashaka kubeshwaho n'ibyo abandi baruhiye, bihigiye, babiriye icyuya, undi akabibara n'uburiganya akamwizeza ibidashoboka harimo n'urukundo, bagasezerana bakabana bidaciye kabiri ati dutandukane. Uwo ni umubare s'urukundo hagamijwe kwibonera imitungo. Yakubaze nyine kuri iyi nshuro hamwe n'itegeko rishya ba Rutemayeze na ba Rusahuriramunduru menya kabo kashotse. Ubusanzwe mu Rwanda mu itegeko ry'umuryango ryo muri 2016 ingingo yayo ya 218 yavugaga ko iyo umuntu amaze gusezerana ivangamutungo risesuye hanyuma hakabaho gutandukana automatikoma mwigabana bombi babikora 50% 50%. Ubu noneho kuri iyi nshuro siko bimeze. Mu itegeko rishya ry'umuryango ingingo yaryo ya 248 ryasohotse kuwa 30 z'ukwa karindwi 2024 rizanye amakuru mashya, rizanye impinduka, rije gukumira ibisambo. Ba Rutemayeze na ba Rusahuriramunduru kuri iyi nshuro ntago ibyabo biza koroha. Abashaka gukira batavunitse, abashaka gukira batagotse, ntago biza koroha hamwe n'iri tegeko. Mu itegeko rishya nababwiye haruguru riri kuvuga ko iyo abantu bataramarana imyaka 5 basezeranye si hame ko niba batandukanye bagabana 50% bisabwe n'umwe mu basezeranye ko nta kugabanya ngo banganye. Urukiko rurabisuzuma maze hakarebwa uruhare rwa buri wese kuri uwo mutungo hashingiwe ku bimenyetso bikemezwa. Byumvikane neza ko gusezerana ivangamutungo risesuye si itiki guhesha neza kugabana 50% 50% mu gihe mutandukanye. Bisuzumwa n'urukiko bigahabwa umurongo. Mu itegeko rishya kandi hari icyahindutse. Ubusanzwe mu itegeko rya kera ryavuga ko iyo abantu bashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko bagakenera gutandukana ku bushake bagomba kuba bamaze nibura imyaka 2 basezeranye. Kuri iyi nshuro siko bimeze. Ibintu byahindutse. Abantu bashyizwe igorora. Nubwo mwaba mwaraye musezeranye ubu ngubu noneho mukagenda ninjoro mukumva hari ibyo mudahuza, mu gitondo mujya ku rukiko mukabisaba bakabatandukanya, nta ngorane n'imwe irimo. Iri ni itegeko rishya, ni itegeko ryo kuwa 30 z'ukwa karindwi 2024 uyu mwaka. Ni itegeko abantu bagomba kumenya ku bigendanye no gutandukana ariko mu buryo bw'abantu basezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko. Ndabashimiye ku buryo mwabanye natwe, ndabashimiye ko mudukurikirana buri munsi. Reka ngusaba ukande subscribe, ukande like, ukande share, hanyuma uduhereze n'ibitekerezo ku cyo wifuza ko utatwagukuraho icyegeranyo. Nagushimiye cyane. Iyi ni Urubibi TV. Nje ndi Shaddy Nshuti. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.